twahitse urabibona ko odise twigarukanira nyine na dewo umwe mu bantu bacuranga reka banza dukoreze ariko twanze twumva umurya nyine wayo neza noneho gaita gasoza eh ubisoje none ni ibintu byiza cyane nge nibazaga iki giti ubundi natekerezaga ko inangara n'abantu babitekereza nkanje ntimugire ngo ni nge nge nyine bari bazi ko izingizi nago narinzi ko ari indodo narinzi ko bakoresha imikwege nkuko tubona gita imirya uyu muryo w'inanga ukoze mu cyado usanzwe rwanilo nguru bakoresha badodo inkweto ariko mbere bakoreshaga ibyazi ha byinka kugira ngo inanga ibashe kugira ibi bya imirya itaraza ariko mbere nibyo bakoreshaga kugira ngo inanga ibashe kuvuga neza iki giti se ni kibonetse cyose upfa kuba wabaza mu cyobonye cyose iki giti ntago ari kibonetse cyose iki giti ni giti cy'umwungu nicyo nicyo babazamo inanga ni biti bikura bifite umubyimba munini byagira hejuru bikagaba amashami Eka twitangire deo ibintu byo gucuranga cyangwa se umuziki muri rusange dore ko nubundi ukora umuziki career yawe cyangwa se icyo nakwita urugendo rwa muzika rwatangiye ryari se byatangiye gute papa wawe nibyo yakoraga byari bya famiye ni impano bifitemo bimeze gute Urakoze cyane urugendo rw'umuziki navuga ko narutangiye kera kubera ko nakundaga kumva igitaramo kuri Radio Rwanda nakunda kumva inanga nakunda gukora imivugo mitoya nabonaga n'ubushobozi bwo gucuranga ibikoresho bitandukanye piano gitari niko rero mu 2012 naje guhura n'umusaza witwa Mushabizi ashize ubwo yego azbitane mu nanga nyinshi zitandukanye musaba rero ko yamfasha akanyigisha nkosha inanga aranyemerera biza gutyo wow byagufasha igihe kingana iki kugira ngo ubucuranga neza wacuranga indirimbo yawe natangiye gucuranga indirimbo zanjye 2016 ariko mbere iyo umuntu arimo kwiga inanga ahera ku nanga za kera kizo bitakava hanyuma yamara kubona umurya we cyangwa se urutoki rwe agatangira gukora indirimbo ze ni ukuvuga ngo hari umurya uba ari uwawe hari niba bidutandukanyiriza hari ukuntu gitari ibifite ibintu bihoraho bizwi kunanga biba bimeze bite kunanga nayo ni kimwe ariko umuntu atangira yiga iri gikoresho runaka noneho akazagira igihe akabagira umurya we cyangwa atacije no kubindi ko yumvuga tumenye uti bano none ndi ukabisa no kubindi bikoresho niko bimeze rero naje gukomeza kwishakisha nza kubona inganzo yanjye umurya wanjye ngukomeza gutyo wow that's nice reka twihute cyane deo indirimbo yawe ya mbere washyize hanze ukavuga uti ni yanjye ubwanjye ni ya deo munyakazi na wundi muntu kabisa za featuring urabizi kwa kundi umuntu awuza n'undi bagahuza indirimbo ngo ukavuga uti ni yanjye yawe ya mbere yasohotse ni iyi ndirimbo yawe ya mbere indirimbo ya mbere ni yitwa urakwiriye mwami niyo nasohoye bwa mbere nyuma nza kuyikora remix na Juston umuhanzikazi wo mu Bwongereza ufite ibigwi bikomeye numva ari nkayo nahereyeho muri studio mvuga nti iyi noneho ni indirimbo yanjye yego hanyuma Juston yagiye akorana n'abahanzi batandukanye bakoresha ibikoresho bya gakondo mu bihugu bitandukanye kugira ngo muhure byagenze bite kugira ngo yari afite tour ku isi yose akagenda abona n'abahanzi batandukanye mugihe bageze amagaro n'umuhanzi waho bagakorana indirimbo byagize bakaririmbana no mu urwo rurimi rwawo rero nakoranaga n'umu DJ witwa Exo n'umuhungu wa Kayirebwa niwe rero ategura ibi bitaramo aza kumubwira ko akeneye umuhanzi wo mu Rwanda waba ukora injyana gakondo cyangwa se yihariye nibwo rero yaje kuduhuza turahura
mwumvisha inanga arazikunda cyane mwigisha iyo ngiyo twasubiranyemo duhita tuyishutinga yabirimbye neza cyane nk'umunyarwanda kazi afite n'ibihariye kabisa hari ikintu cyiza cyane iyo ubona umuco wanyu utangiye kugenda noneho harahandi hantu waguka ujya cyane cyane gusanga muri Europe ariho n'ubundi ibintu byose yawe muziki ibintu byose n'ubiva burya na football urebye neza ko ukunda kwibanda ku bintu bijyanye no kumva uvugamo Yesu Imana ese Munyakazi ibintu byawe si gospel cyane wenda kurenza aho nuko watanga nubundi butumwa rwa gukundo noneho tuvuga ngo sheri shushu biki arakoze cyane inganzo yanjye nta ntago navuga ngo ifite umupaka runaka ngo ishingiye ku idini runaka ishingiye ku ndirimba ubutumwa mpabwa nibwo ndirimba umuco gukunda igihugu ubumuntu amahoro murajya muzisanga kuri album ariko nashatse no gushyiramo noneho uburyo bwo guhimbaza Imana mu muco wacu akenshi kugira ngo tutaramire Imana cyangwa se tuyiririmbe hari igihe twifashisha ibikoresho by'amahanga nashatse kugira abanyarwanda ko atari ngombwa ko ibyo bikoresho bibaye bidahari nabwo dushobora gutarama tugashimira Imana yego indirimbo twitabira umuganda ari uko njya mbona abantu baza nanjye arabimbwiye byakubayeho ko wenda baza kukubyutsa utitabiriye umuganda wagezeyo usanga uri wenyine igitekerezo cyo kwitabira umuganda cyaje gite urakoze cyane nk'uko navuze ko ndirimba ubutumwa nkunda guhabwa mbere nta ndirimbo ishikariza abanyarwanda kwitabira umuganda rihari rero hariyo umuntu ategereza ko ati ariko wakura kano kantu nuko wenda nayitekereje nk'umusanzu wanjye mu gutanga ubutumwa bwo gukora umuganda kandi binyuze mu ntanga nicyo kintu rero nifuje gusangiza abanyarwanda bose kabisa Deo reka twihute cyane urumwe mu bahanzi bake yabashyize hanze icyo nakwita umuzingo cyangwa se album yabo ibi ngibi ni ikintu cyo kwishimira dore ko wowe wanayituzaniye kuri uno mugoroba wenda n'abakunzi bawe baragira amahirwe kuza kwitsindira dore ko wabitwemereye nta kibazo kirimo ahangaha reka nkwibarize akantu kamwe ni ukuvuga ngo album kuva ni ukuvuga ngo wowe warabiteguye kuzayisohora ariko se ibitaramo warabibonye hari ibitaramo binakomeye umuntu aririmba ukabukibutiribana hano yaririmbiye wenda excellence aravuga ati kabisa byo kwitabira umuganda binagenze neza ni cyo gitaramo cya danje kabisa wakoze ukavuga uti ibi bintu urumva nanjye nabyishimiye nicyo gitaramo cyatari nkoze muri iki gihugu cy'u Rwanda cyase no hanze yacyo dore ko arimbanye n'abanyamahanga arakoze cyane hari ibitaramo nkunda wenda kuba ifite mu mutwe hari igitaramo cyabereye hano ku Kimihurura muri icyo cyumba cya Rwanda Revenue Authority icyari kirimo umuhanzi w'umupianiste w'umubiri yitwa Jeff Neve afatanyije na Cecile Kayirebwa aho nacuranganye na Cecile Kayirebwa noneho nyuma uwo mucuranzi nawe aza kumpamagara ducuranga ibicurangisho byacu biri kumwe birahuza biraganira tutarimo kuririmba umwanya muremure abantu babona ni ibintu byiza cyane bitari bisanzwe ni nka we stage kuna kugaruka mu mutwe ahandi ni mu Fransa aho twari mu gitaramo cyitwa Le Printemps de Poète bijyanye n'ubusizi ni hefi cyane kabisa oya burya iyo wamaze kujya no mu Faransa uba warangije aha uvuze mu Faransa mita nibuka uratubwira ku kintu cya inanga worldwide ubundi ni iki imeze itu urakoze cyane inanga worldwide ni umushinga nibwo gutegura gushyira mu bikorwa neza wo guhuza abakigitananga cyane cyane ni uburyo bwo gusigasira inanga y'iwacu guhuza abantu bacuranga inanga gusigasira umuziki wacu donc ibikoresho by'umuco gakondo cyane cyane inanga tukayitaho tukayiteza imbere nayo ikagaragara mu ruhando rw'ibindi bikoresho bitandukanye cyane ko ibikoresho by'iwacu bisa n'ibyenda bizimira ariko nitubishyiramo imbaraga ngiye na bagenzi banjye na mwese tuzabigeraho ku buryo inanga igera ku rwego rwiza rushimishije cyane ko hari abantu batazi inanga ari uko duhura akavuga dore ikembe Oya dumuntu rero ni byiza ko tumenya ibikoresho by'iwacu uvuze nanga mpita nibuka bre ntago ujya wumva umuntu yashaka mu buryo nyine bw'ikinyarwanda rukuntu kigoranye ujya wumva umuntu nyine nk'umuntu utazi ibintu agatashauri nanga kubera iki bakuresha iryo jambo kandi nanga ari igikoresho
kandi kandi de ubuna babizi ababizi nasubwire kuki bavuga ngo ubuntu ni inanga urakoze cyane ntago nzi aho iyo nanga ryavuye nakuze nanjye mbisanga ntago we nabikoreye wende ubushakashatsi nanjye nabyumvise gutyo umva umuntu utabizi ngo ni inanga kandi mbona ibikora bari dushakira impamvu bashobora kureba wenda nga mbese bakavuga ni inanga ntibayigira zo urumva inanga wenda kandi ari igicurangisho cyiza twese twemera urumva ko ari ikindi kintu reka twihute cyane deo album yawe igizwe n'indirimbo zingahe twose tuvuga ngo ziri hejuru y'icumi gusa ntabwo tubihamya neza watubwira ari indirimbo zingahe ese n'indi wakoze production neza yose ese uragenda muri studio kiri ukicurangira bakakurikodinga bigenda bite urakoze cyane aduyangiriho ndi 10 harizo nari ngiye kugita cyanjye nizo nafatanyije n'abahanzi batandukanye navuga nka nkitwa Emirembe ni Emirembe ni muri rw'ikigande bivuga amahoro cyangwa se amani Emirembe amahoro amani nari kumwe n'uwitwa Giovanni ndetse na James Ewa nabagandi ariko bakora injyana gakondo twahuriye rero muri festival mu Bugande tuvuga ati iramutse irangiye dushobora kujya gukora muri studio tugenda nta bitekerezo byinshi dufite turi recording inanga siga ndirimbyemo ibindi basigara bayikora indirimbo irangira gutyo indi ni yitwa isoko dusangiye nayicuranyiwemo n'umu nashaka guhuza inanga na saxophone kugira ngo numve ukuntu byaza kugenda inanga ariko ibikoresho byose by'umuziki birahura buriye ariyo yitwa isoko dusangiye no umusaxophoniste nawe wayishyiremo w'umunyamerika izindi ni izo nagiye ndirimba njyenyine kabisa yego ni indirimbo nziza cyane nawe usome ngira ngo abantu mwana zibonye tugitangira reka mbaze deo gatoya deo ni ukuvuga ngo umuntu akubwiye ati aka kanya turi abanyarwanda bose abakunzi ndetse n'abatari abakunzi bawe kuko ari abadakunda gakondo ubatura akarimbo kabe kamwe kugira ngo tuze tunahita twakira amatelefone tunatanga nyine album nyine kuri wa muntu nyine n'ibitekerezo abantu banditse kuva kare kose yes nakaye karimbo abatura mu ndirimbo zawe isoko dusangiye ari nayo album Yeah. Ni nako album n'izina. Umuntu witsindire urumva ko ni byishimo arabagiye none bafite umuzingo wose azajya ari bayongera ryame gutyo n'ibintu byimere. All right, reka turebe isoko dusangiye kuri BTM TV kiganiro The Play ni Blaise Jacobin ndetse na DJ Colombe Trésor. Rwanda isoko dusangiye n'umuco w'abavuka Rwanda n'umuco w'abavuka Rwanda
bacu bazuzura uturimbi ababyeyi b'i Rwanda barwambarere mpombya abasaza mbakunde bari mu misango nk'uko byahozeho yehe nk'uko byahozeho Munyakazi de umwe habiri uwo mukuru kare wakidenge cyangwa utaratazaba zirimo abagabo bakagira imbaga mpanga habi nkubito mu nkotanye abagabo ingo birerewe bimagira nzira kunga n'ikimenya imenya ubuhanga zihuza nagera narigira ngo inanga arayicura bimuraga arayicura zikurira arayicura zikurira arayicura zikurira ubwana cyangwa abo bose bagiye bazira ukuru cy'umuntu bose bahagurutse abavuga amakwaya imiseke n'imiseke iramubwiza mu bitembo nanjye nyuri inganji nkaba nisanze umwe ryarusuka mwene tema hagari ngo mugisaka abahungu bahanje abakobwa baberwe abashumba bashore izo ncongore zize abashimya mararo amataba bature yehe nk'uko byahozeho Uwabavuka Rwanda numuco uwabavuka Rwanda numuco uwabavuka Rwanda Kabisa Nuko byahozeho Eh yararanze kubyemera n'ibibaye Isoko dusangiye ngira ngo wayumvishe ni ndirimbo nziza cyane nyina manza akagucurangira ugahita ubyumva reka twihute Trésor dufashe aho abantu nimero none duhite tunatangira nyine kubahereza ku byishimo ni ikibazo Jacobine ari bukubaze cyananjye nkakubaza ibi biraza gutuma utsindira album ndetse n'utse ko DJ Colombe nawe agihari ntagihindutse nyina ngomba gucuranga kuri uno mugoroba reka nibarize kwanza Deo ntago wansubije neza production yawe aho rwose cyane production yanjye nagiye nkorana n'aba producer batandukanye harimo uwitwa Jimmy Pro GDO nibo bagiye bamfasha gukora izi nanga zitandukanye ndetse n'uwitwa Boris urazicurangira cyangwa urazicurangira kuri recording cyangwa nabo bazi kuzicura mbanza kwitegura nkagenda nzi ukuntu indirimbo yangiri bube icyo bafasha ni ukuri recording no kwaranje utuntu tumwe na tumwe ariko ngenda ibintu byose nabiteguye arrangement y'indirimbo zose ukucuranga inanga byose nabiteguye bakamfasha kuri codinga no ku mastering we na n'utundi tuntu duke ariko izo sengi uzucuranga kabisa ni byiza cyane urumva ko ariko nubundi ukuntu uyicuranga record yawe yakora recording session byaba ari ibintu no gukozaho kabisa dewo reka twihute cyane ibintu muri muzika washakaga kugeraho kugeza ubu dore ko muzingo buryo umuntu soye album abafite ahanavuye hari nageze ubu kugeza ubu urabona nibura hari cyakabiri umaze kujyana mu bintu byawe byose washaka gukiza muri muzika urakoze cyane inzozi nari mfite nkitangira ntago byari ibintu bihambaye byari ukubikunda nkajya baga n'inza nicurangire nyine nta wamenya ariko inzozi natekerezaga nazigezeho ngeraho settinga n'izindi nzozi yego kandi ni ibintu nishimira cyane kuba umuntu asohoye album ni intambwe nziza umuntu akwiye kwishimira reka twumve uno muntu hello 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 yes yes bakwita nduherere hehe hello ah yo nguri arabi bijan tv hello Hello. Hello. Agwari hwariko tukiraho social media nazo tuba twazikoresheje hari abavuze hari umuntu ugeze kutwandikira kuri Facebook atubaza niba ngo undi muhanzi mushobora gukorana collabo. Yagukurahe uraza kubitubwira cyangwa niba wanabyemera? Katubwira na social media zwemera. Naza kutubwira izindi n'ubutumwa n'ubundi butumwa bw'umuntu bw'abantu bagukurikiye bagukunda bashaka kubacurangira indirimbo imitoma ya Rujindiri. Yego. Tukaba tugakojejeho. Cyangwa ukabanza ugasubiza. Ikibazo cya mbere. Umuntu twariba tukavugana nta kibazo. Nkurisha Munyakazi Deo kuri Instagram, Twitter, Facebook. No kuri channel yanjye. Ibihangano byanjye ni Munyakazi Deo.
official. Yeah, ushobora kugira ugakora na subscribe. Yeah. Ako niko kambere. Eh. Akakanya bisemcha amafaranga rigana namwe mama yake na bastaho bakina amafaranga menshi cyane. Ahubwo bagiye kuri Munyakazi de kuri YouTube bakore subscribe ndetse banaje banafollowing bakiye bakurikira. Baje babona ibikorwa bye bite bibageraho ako kanya. Kabisa. Mhm. Reka twikomereze ku cyakabiri. Iyo nanga y'imitoma. Ego imitoma yaruje ndiye. Ukunda se deo cyane nawe? Ukunda deo? Cyane cyane. Aha, reka mwibarize. Yego yego. Album ye yitwa gute yihaye iyi zina? Eh? Album ye. Okay, njewe nashaka kumusubiriza ikibazo mwamubajije ntagisubize. Yego. Nashaka kumusubiriza kiriya kibazo mwamubajije. Yego. Ngo ngo kuki umuntu bamwita inanga? Yego. Inanga inanga nago bavuga inanga iyo ngiyo bacuranga. Hey. Inanga bavuga ni ururimi rw'Igiswahili bakoresha ikintu cy'inanga. Wow. Inanga ni kibuye kinini. Hey. Bashira ku bwato kugira ngo buhagarare. None kuki babikoresha bashaka kuvuga ko umuntu ntacyazi? Inanga ni umuntu mbese ufite umutwe umeze nk'ibuye utumva. Bavuga mu Giswahili ngo bameti ananga. Ni ugushyira akadomo ku kintu cyangwa se bakarinaga mu mazi kugira ngo umuhengeri udatwara ubwato ukabujyana aho utagomba kwerekeza.
kabisa. Urakoze cyane kabisa udufashije. Mwakoze cyane. Sawa sawa mugoro wanjye. Azanye izindi nyungura amagambo ntarinda. Ugasanga ngo umuntu binanga kandi ugasanga isibaho. Umva kandi ni kibazo. Reka twakire undi muntu. Ikintu mushimiye nuko duhuguye atana dusabye album. Urumva undi muntu w'ubitsindire. Urumva kare byiza. Hello. Bakwita duhererehe. Nipo situ Marina. Ego. Hey, Kanombe. Ikanombe mumeze gute? Eh? Kanombe mumeze gute? Tumeze bo. Ukunda deo cyane se? Mm. Uramukunda uyu mugabo twicaranye hano? Ararenze cyane se. Mwibariza akabazo kamwe se? Eh. Mubaza akabazo nguhe album, afite album hano? Afite? Afite album iriyo ndirimbo ze zose. Rekada? Eh, dore ngiye ugiye kwikinira. Ukubazwa ikibazo kimwe wagisubiza ugahita kubura yegukanye. Mubaza akabazo nyiguhe? Eh. Araba hanzi yavuze bafatanyije gukora kuri in album. Nukuvuga indirimbo bamufashijemo. Rekana nakwibutse bava mu Bugande. Wambwira mu umwe wenyine ko nahita ngo album. Umwe. Umwe wenyine wamufashije. I'm going to go to the album. Wowe urayitsindira uno mugoroba mbwira umuhanzi umwe w'umunyamahanga wamufashije kuri ino album ye uyu mwaka nyine ino myaka amaze akora nyine uno muziki uramuhanzi yitwa Yohana twikomereze ni Giovanni nago ari Yohana icyo kibazo nago kigaruka reka twihute twakira undi muntu ase Yohana wamuvuze ra oya nawo shakwa abacanza bakunzi bawe kabisa babona bavuze Yohana ntitubyumve nawe ubona nta kibazo reka twihute cyane hari indirimbo yawe halo katufata urugamba nawe n'umuntu wa nyuma tugiye gufata ngo urumva ko album irasubira mu mwuka dewe izatsindirwa n'undi muntu nta kwego bakwita duherere he halo ari mu kavuga cyane urumva kana ari nabwo byanarangira ukabaza indirimbo abantu cyo kuri social media turebe duhite twihuta cyane social media abantu benshi Facebook benshi banditse bavuga ko nyine bamukunda ibyo akora ni byiza afite abafana benshi cyane reka twihute cyane gira ikintu usabira abanyarwanda ndetse n'abakunzi bawe muri rusange dore ko ibi ngibi biratuma buryo abanyarwanda babasabye ikintu baragikora bizise Icyambere kubashimira uburyo badushyigikira mu bihangano byacu buriya iyo ukoze ikintu ubona abantu bagushyigikira akenshi ushobora gucika intege mbashimire cyane aho bari hose abari n'aha mu Rwanda ndetse n'abari hanze yarwo mwese turabashimiye kuko gukunda ibihangano tuba gukunda inanga ikindi wenda nabwira ni ahantu ushobora kubona album yego kugeza ubu iri ku nkuru nziza hano mu mujyi yego no kuri Kigali Public Library kuri Caritas irahagera vuba mu buryo none ubwa online wenda umuntu utari mu Rwanda nayishyize ku rubuga rwitwa Bandcamp ni urubuga rukomeye ubonaho indirimbo ukayumva ukaba wanayigura aho ngaho ushobora kubona album n'ubundi buryo bwa mobile money nabyo birakunda ahantu hose byagushobokera kubona album agakopi ni 10,000 uburyo bwa cyane kubaza ngo iragondeka uburyo agacu wese yayigondera dewe rwose nabafashije busibo muzingo nk'uyu nguyu 10,000 ukoresha tujye tugira imwe kabisa dewe none se hari website ufite website yawe ndi kubona iri active abantu bayisura bakaba babona info zimwe na zimwe zawe iri active ni washatu munyakazi dewe .com wabona amakuru yose kuri iyo website kabisa dewe reka ngushimire kuri uno mugoroba byari by'agaciro kubana nawe burya abantu bagakondo tubabona gake kandi tuba tubakeneye ndizera ko n'indi ndirimbo cyashuri bushyire hanze uri butugane ukaduhereza kabisa ibintu tukabyumva kuko abanyarwanda bakunda n'ibihangano byacu bakunda umuco wabo reka
akunda umuco wabo. Dewo umugoro wa mwiza ndizera ko ubutaha kabisa litaro zatugeraho bwa mbere. Nzamari cyane. Karibu cyane. Reka mwibutse kari de play kuri BTM TV angaha turi kumwe n'umwe mu bantu bakora gakondo. Urabona iki nari gucuranga cyangwa se inanga ari gucuranga abantu benshi nago babumva ikintu nyine biba bikorwa ariko n'indi mpano tuba twifitiye hano mu gihugu cyacu ndetse akaba ari n'umuco wacu w'abanyarwanda. Reka twihute cyane tuhite tugaruka kuri BTM TV na de play trésor. Right, ngira ngo urabibona ko umuco nyarwanda na utagera kuko tuzi aho tuba tuvanye urabibona ko n'umuzungu asigaye none bavuga rwose ibintu mu kinyarwanda urumva ko ari byishimo. Rwanda kuva mu bwiza tujya mu bundi Deo ntana atazatugeza ahubwo dukomeze tumuteze imbere ibingi biratuma tujya kugura album wayitujyana ku nkuru nziza ugahita wikora album je maze kwishura ni 10,000 gusa na amafaranga makeya none na mobile money birakunda ahubwo mwebwe mujye kuri social media ze ni Munyakazi Deo host niyo wajya kuri YouTube ugakora subscribe ni inkunga ikomeye reka ngushimire wowe twabanye kuri no mugoroba byari byagaciro kubana nawe tuzabonana ku munsi wejo ku isaha ya 12 ku isaha ya 12 nk'ibisanzwe barabizi hari ikintu twatumiye abahanzi cyangwa tukaza tubabwira makuru cyane ko nayo atari make kandi muba mubikeneye rero icyo usabwa no gukomeza kuri cyana gahunda za BTN TV tujye DJ Colombe mukanya arabatwikira DJ Colombe agiye kubitangira guhera akakanya ubagiye guhita bitangira kabisa reka rero tubifurize umugoroba mwiza blaze up